Imana ishimirwe uyu mwanya mwiza iduhaye, Imana nishyirwe hejuru, Imana ni umukozi w'umuhanga, Imana yacu ntago ihinduka, muri kumwe na mwene so muri Kristo Yesu, Mbanza Pst Theoneste, ngira ngo uyu mwanya dusome ijambo ry'Imana, mu gitabo cya Nehemiya, turasoma mu gice cya kabiri umurongo wa 17 n'umurongo wa 18. Gitabo cya Nehemiya, mu gice cya kabiri umurongo wa 17 tugeze ku murongo wa 18. Nehemiya akomeza abantu ngo bubake. Mpera ko ndababwira nti ntimureba ko tumeze nabi. Ku Yerusalemu habaye amatongo n'amarembo yaho akaba yarahiye. Nimuze twubake inkike y'i Yerusalemu tutagumya kuba igitutsi. Mbabwira uko ku Imana yanjye uburyo kwangiriye neza, babwira n'amagambo umwami yambwiye, baravuga bati nimuhaguruke twubake. Nuko biyungamo kugira imbaraga zo gukora uwo murimo mwiza Imana yacu nishimwe. N'aya magambo ngira ngo muri uyu mwanya tuganire, ubwo Yerusalemu yasenywaga, Nehemiya yaje kugira iyerekwa cyangwa aza kugira ishyaka ryo kongera kubaka Yerusalemu yarasenyutse. Imana yacu nidufashe. Nibwo Nehemiya yahagurutse akomeza abantu, arabwira ngo nibahaguruke bubake, Imana idufashe. Nubwo tushaka kuvuga kuri inyubako Nehemiya yubatse, ariko muzi ko natwe mu buryo bw'umwuka turi inyubako y'umwuka cyangwa turi inzu y'Imana iturwamo n'umwuka wera. Niyo mpamvu ngira ngo natwe nk'uko Nehemiya yakomeje abantu ngo bubake, ubwo Yerusalemu yarasenyutse yarabaye amatongo yarangiritse, igisuzuguro cyaraje ku nyubako cyangwa ku rusengero rw'i Yerusalemu, Nehemiya agira ishyaka ry'uko bakongera bakubaka. Kugira ngo natwe muri uyu mwanya tuze kuvugana turebane hamwe inyubako zacu zo mu buryo bw'umwuka nk'abakristo, kuko abakristo benshi barasenyutse, abakristo benshi barangiritse, amarembo yabo yarahiye n'imfatiro zarasenyutse. Ariko Nehemiya ngo atera umwete Abisiraheli, arababwira ngo ntimureba ko tumeze nabi, ntimureba ko Yerusalemu yabaye amatongo n'amarembo yakaba yarahiye. Nimuze twubake inkike z'i Yerusalemu tutagumya kuba igitutsi. Uwiteka Imana dufashe. Nanjye ndi kugira ngo mvugane nawe, kandi nanjye mbwira umutima wanjye, ese ntimureba ko tumeze nabi? Kuba Kristo bwacu bumaze gusenyuka, bumaze kwangirika, ubukristo bumaze kuba igitutsi ku musozi, abitwa ko ari abakristo ari busanga batakera imbuto zikwiriye abihannye, ugasanga izina ry'Imana riratukwa. Ariko Nehemiya aravuga ati nimuze murebe, dore tumeze nabi, Yerusalemu yarasenyutse yabaye amatongo, amarembo yaho yarahiye. Nimuze twubake Yerusalemu tutagumya kuba igitutsi. Natwe muri iyi minsi ya nyuma, iminsi igoye, iminsi y'imperuka, mu gihe turi mu gihe COVID-19 nayo ihagurutse ikajije umurego, isa nk'aho yaje no gutwikura ibyari mu mitima y'abantu kugira ngo yerekane abantu uko bari bari cyangwa uko bari bateye. Ariko ndashaka kuvugana nawe wumvira ijambo, natwe turi inzu y'Imana, turi ubuturo bw'umwuka wera, aho Yesu Kristo akwiye gutura muri twebwe. Ariko ijambo rirasaba yuko twubakwa, tukongera tugasana inkike zasenyutse, amarembo yabaye amatongo. Nakunze Nehemiya yavuze ijambo rikomeye, aravuga ngo nimuze twubake Yerusalemu tutagumya kuba igitutsi. Nimuze namwe bakristo bene data musengera mu madini n'amatoro atandukanye, tumaze kuba igitutsi hirya no hino, ko hirya no hino ku isi usanga amadini, ugasanga amatorero, ugasanga abakristo, ugasanga abakozi b'Imana, tumaze kuba igitutsi ku musozi. Ariko Nehemiya aravuga ngo nimuze twubake tutagumya kuba igitutsi. Uwiteka Imana nadufashe, kandi Imana yacu iturengere. Murongo wa 18 watubwiye ngo mbabwire uburyo uko kwiza kw'Imana kwabanye nanjye, babwira n'amagambo umwami yambwiye ati nimuhaguruke twubake. Imana ishimwe. Ngo nuko biyungamo kugira imbaraga zo gukora umurimo mwiza. Imana ishimwe. Natwe dukeneye kwiyungamo kugira imbaraga zo gukora umurimo mwiza, nubwo abantu basenyutse, nubwo abantu marembo yabo yahiye, nubwo ubukristo bwacu bwagiye bugajuka, nubwo ubukristo bwacu bugenda buzaho umugayo, nubwo ubukristo bwacu bugenda bunengwa. Ariko ndashaka kuvugana nawe muri uyu mwanya ko dukeneye gusenga Imana, tukinginga Imana ishobora byose kugira ngo iyi Mana iturengere, Imana iturwanirire, kuko ni Imana ishobora byose, ni Imana idahinduka. Nimuhaguruke twubake. Buri muntu wese yubaka ubukristo bwe, buri muntu wese areba inyubako ye mu buryo bw'umwuka. Ese njyewe inyubako yanjye ntago yasenyutse? Ese amarembo ntago yahiye? Ese ntago nabaye igitutsi ku musozi? Kugira ngo twongere twinginge Imana,
Imana ishobora byose yongera kutugirira neza, Imana yongera kudutabara kuko ni Imana idahinduka, ni Imana ishobora byose. Nehemiya yateye abantu umwete barahaguruka barubaka, nubwo bahuye n'ababarwanyije ba Tobiya na basa ni Barati ntashatse kuvuga muri uyu mwanya, ariko barakomeje baraprogressa barakomeza bigera imbere, barangije bubaka Yerusalemu bavana igitutsi ku nzu y'Imana. Nawe rero ndakwifuriza ko wasenga Imana, wakwinginga Imana, wasana amarembo yasenyutse, wasana inkike zasenyutse mu buryo bw'umwuka, watakaje ibyiringiro, utakaza kwizera, izo n'imfatiro zasenyutse, utakaza kwihangana, utakaza ubuhamya, utakaza ingeso nziza. Ibyo byose byatumye Yerusalemu iba amatongo mu buryo bw'umwuka, byatumye ubukristo bwawe bugajuka. Ariko Imana ishaka kuvugana nawe muri uyu mwanya ngo dukure igisuzuguro ku izina ry'Imana yacu, dukure igisuzuguro ku bukristo bwacu, dukure igisuzuguriro ku murimo w'Imana dukora. Imana ishimwe rero, kandi Imana ishobora byose, turengere yongere twubake mu buryo bw'umwuka. Imana nibagire neza mu izina rya Yesu. Buri muntu wese narebaho yasenyutse, yongere agire ishyaka n'umuhate rwo kwiyubaka. Byose ni mu izina rya Yesu. Amen.